Cyana kiracishamo ijisho, man. Ase ubundi ubu uyu munsi ni ibiri bugicyure, mwana? Ndabona uyu mujama yambaye neza, ariko gutereta byaramwishe. Cyangwa ko nabonye Uyu mwana aragicyura. Katugereyo turebe, sibyo? Muze tunyaruke ahubwo. Tunyaruke, ugende wumva ntanagwa. Siko tugezeyo, man? Tugezeyo, man, tugende. Ese none izo ni tekinike zo gutetesha none uzanye? Se man. Kwikuramo ubwoba, ngiye kuva iki? Cyangwa sha wakubwiye. Man. Tugende. Mwe mugenda. Ariko Mwe mugenda, ndaje, ngiye kwihagarika. Ugiye ariko sha. Ngiye kunyara. Ugiye kunywa? Ngiye kunyara. Uratugaruka. Polisi buriya kigiye he? Basa kigiye bya bintu byacu. Kigiye kunya, ntakizi. Kandi sha cyagera bakaba bagikubita tukagera. Kera yamara kera. Bigendere cyaduha tube tukirinze. Kiriya cyane ejo bundi cyadushimishije fresh, byagenze neza. Kagira wundi, mwana. Reka ma, kiriya urazi ejo bundi ngire gutya niko zara hepfo nyine ngiye kureba bose, mbaza ngo nagisanganye n'abahungu bangahe. Kiriya ariko nabonye nacyo kitari. Kiriya cyanuza abana bakinyese buriho wakintu jyewe data we, mbaza ngo ni bangahe. Cyane nubwo bakinyesora ariko kirahiye, mwana. Kirahiye byo ndabyumva pe. Gushya bwo kirahiye, ariko uretse Urazi, ma, akandi kantu, ariko uretse mbanze njye haraguru agaswera. Nagize guca inka nkandagira ikirenge, mbaza ngo aho naje no kwikubita mu mukoki. Inka yanciye hejuru, wa mugenga uzi ko uri Ariko mwana, nanjye ibyo bintu nawe kayama ndi kubyumva, ni ibyo bintu n'ibiki biri kunuka? Ibiki biri kunuka, mwana? Cyangwa ni wowe ma, cyangwa ni wowe, cyangwa ni wowe ma, cyangwa ni wowe. Ibyo bintu biri kunuka gacezi wa, nawe urugendo uzi igihe nabyumvishije. Sema bya bintu ntabyo ukiri kumva wowe. Ahubwo mwana, uzi ko wajya biri kuvugira igira hamwe, ahubwo mu ibishimbo. Gacezi birigira haragira bikaragira. Cyangwa ni amasesha, cyangwa ni amasesha arimo ibintu. Hari amasera. Dutambike turebe twigiye WhatsApp bya biriho. Ariko sho siwasanga ari iki kirezi cyangwa cyangwa mugenga Icyo ni cyo abe ni kuri. No. Byari bibaye wakintu. Uturutse he? Bari banyishe, nayo nagiye kwihagarika hariya hirya bari. Sinakubwiye, nakubwira. Bari banyishe abashumba bari hariya, noneho bari bamotoye neza neza neza. Ariko uko watunaniye. Bari banyicaye ahantu mu mwobo, nimba nari ndi kunyara. Sinakubwiye ngo kugenda ubunza umwanda wawe bizakora? Wajya wihagarika mbunza. Mwana, mwagiye muri Yesu Kristo. None se nkaba ni bande wakubise? Ntabwo narangije, ni ibikinga mani byari hirya biri, nimba ari ibijumba byumvise inkoni ziva mu mwobo, nari meze mu Akajana se ngaho rero jya kusinzira. Ntabwo nabaha ifumbire yanjye ngo mbahe n'amafaranga. No. Reka ndacyashaka. Vaho usitarahamye. Arasha ukuntu bari bamvunye, ngewe bongera bamvunagure. None ubwo ngubwo urumva biragize. Reka byereke, reka dusubire, tuzaza ikindi gihe. Taha usubire ujye kurya mu rugo, twe turagenda tugira kurebera icyago. Munyirukanye ute kandi ari jye wamukoreye? Twigendere. Basi.